Zitari zite? Sinzi ukuntu zesitanye se umuye hariya ruguru mbona turi kwerekera se. Mfite igitekerezo. Mfite igitekerezo mwana. Igitekerezo rero cyesitaye gute? Urabona kujya kwiba ibijumba ngo twotse runonko byadukozeho, kujya gukora imyumbati y'abaturage byadukozeho, kwiba ibigori byadukozeho, reka tugure indaya. Ko ibi bigori byabakozeho? Ubundi se njye nande ngiye ko nari Byibagiwe, ahubwo ntugashake kwirengagiza ibintu mana mbonera. Ahubwo se ndabura icyo gitekerezo cyo gute cyo kugura indaya? Turashize. Ibikeri ntabwo nabura 100. Ntabwo cyakibona ubundi nk'uru ruruze mu mutwe, indaya y'100 wayibonye he? Ndaye 100 se ubwabwa? N'umugabo agendana igiceri cy'100 mu mufuka nyine, bizana nabyo tujya twabibyaza. Igihe wahereye waba wabona utanariye igihe. Ariko si igihe twagendanye uranyobera. Ruhengeri, naje kurifata. Ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi nyine turagarura. Kagura angahe? Kamwe niba oya, ntabwo bajya batanga kamwe, ipaki yatwo ni 500 kandi dufite 100. Ese ubwo turakora iki none? Nabikubaza so sinjye wazanye igitekerezo ngo mpane kubaza ibyo turagikora ubu kubuka ngo ubundi ziba zose zite. Ubu kashaka. Reka mbwire. Ese Sata. kutari wambwiye? Reka mbwire nuze we. Kutumba narihingirije n'ubu wanambwiye nawe. Ntabwo njye njya mbwira injiji, ndagira 100 nari mfite warijyanye. Tugende, tugende, tugende.